Urunigi. Urunigi rwacu rwuzuye cya kivi cyacu cyushijwe. Masaru yubatse urunigi ni mucyo twizihiza ingeri. Urunigi rwambikwe nyiringanzo tubone dutangira ikivi kindi kizaduhesha urunigi rundi ruvuye ku mbuto tubakesha u Rwanda Rwanda n'ibigwi byacu. Imbuto. Imbuto nziza mwabibye, imbuto nziza y'umutima, imbuto nziza y'ubupfura, imbuto nziza yo kubaho, imbuto nziza y'ubugabe, imbuto nziza y'ubugabo, imbuto nziza y'ubuzima, imbuto nziza y'ubudasa, imbuto nziza y'ubunyarwanda, imbuto iranda kugera ejo. Imbuto mwabibye yezizi. Yeza ababyeyi b'ubupfura, yeza ababyeyi b'umutima, yeza abahize kubiba, yeza abakogoto b'abagabo. Bukeye barwerera urumuri bimana u Rwanda rwanduku ntwararumuri nkumburwa muhundi mpunda batarutwa ari bo ntwari dutaramye nkundira nganzo nkomorumu ntumikiri zeze kuyabibwe intwararumuri zantumye ngo nshimire intwari mu rw'inzuzi abindongozi mbatarame muri iki gitaramo cy'imfura mwebwe mwunamuye uru Rwanda mu karuvana mu yarubamba Imanga yatezwe ngo rutembe abakwaruramiye birwanya barwima inkunga baruhinduru mwe mwatabaye hasaba intwari iki gitaramo ndakibatuye Rwanda Rwanda twarazwe n'imfura Rwanda rwandanaga ibigwi Rwanda rwahoranye impeta Rwanda rwahoranye ingoma Rwanda rwahoranye ingabo Rwanda rwagizwe Kigali Rwanda rutahizwe ubugiri Rwanda ruzingatiye ibigwi Rwanda ntekereza ishyitse Rwanda rwahoranye imbuto Rwanda Rwanda rwanzwe n'ibifura Rwanda rwabuze abavunyi Rwanda rwabuze abahizi Rwanda rwabuze ababibyi abagabo banga kuba imfura ugorwa n'abakagugobotse bifata imyaka udataramwa inkotanyi zanga kugoheka ziratabarura aramirwa zirwanya bahize kugoma zitsinda baguhemukiye zisana ibyasagarariwe zigarura ibyaguhaga ikuzo umugaba kubereye umugabo kuri we hashibutse imfura kuri we hakuze imitima cyane hubatswe imitima ingoma ibihumbi bizabuku nta wuzongera kugoma nta wuzongera guhona nta wuzongera gutana nta wuzongera kunona ni igihango tugiranye ngo nabavuka bakuru ubu bazabitamikwe mwiyonka bazabitozwe mu gukura gutaka u Rwanda bibihame bazarurwanira rurame bazarurinda bibihame ingoma ibihumbi rwemuku ngo uyu muhigo twahize erega tuvuye hakomeye twese nta wubiyobewe None rero ubwo tunyuzwe kandi impumu ubwo zishize mucyo dushengerera ingeri nyina w'u Rwanda ururugari mama wa bese bamugannye umwe wakanguye imitima akaduha u Rwanda tugendana muri uru Rwanda tugendamo nkeje watuganuje ubumwe ari nawe wunamuye ukuri imfubyi zikongera guseka intwaza zikemera kubaho ziti tubonye nyina w'umuntu nta uzagoma muhari dukeje mwe mwagaruye igihango abarinzi bacyo bagahetwa ngo iteka bazaba batagoma kuko mutoza ubutagoma imbuto mwabibye yeze nyinshi murakagwiza amaganumu murakagwiza ingoma ijana murakagwira ingoma ijana impundu nkumburwa zishyitse mubyeyi wunamuye ubumwe wanditse twese twanzuye tuti kubana ni ingume utwereka iyo tujya turora iyo tuva utwunga twanga turi mutwacu uti mwemere mwanga ubwungo n'ubu tuzabaho tuzabumu tuzakorana tuzavugana tuzubakana tuzubahana ntawabyumvaga muri twe umutware wacu mubera umutwaza umutwaza hagoyega muratwaza umutwara uremereye mu bunyereri ntimwacibwe intege na byose intumbere bakuduhuza ubu mukoreye mu ngata kuri uru ruhembe rw'ubuzima urasa wemye uhiga inzovu amagana y'abitaga abahanga
yabuze ubwungo bwa tubanya uvana ubuhanga mu bitabo wimuka ubwenge mu mitima uduha icyomoro gihamye utaya amazi yaratobwe ariko isoko yo n'inzima cyo nimutokore tudahona ejo tukavoma ibibirohwa ucyuye umudende w'ubupfura ucyuye inganje ingoma ijana uduhaye ubwema kugeza ejo birangiye twese tubyina umwe nyina w'u Rwanda turanyuzwe Intwararumuri mumfashe muhanuka impundu z'urukatsa abagabo namwe mwivuge dushimire intwari y'indongozi ubu turizihizirage ry'uru rugendo mwagennye nta wabyumvaga mu ntango twumvaga ari inzira igoranye twumvaga ari inzira ivunanye ariko kubera ubudahigwa ubudashyikirwa mu kurora kureba hirya hatabonwa kurenga ibyadukomerekeye impuhwe nyinshi n'umutima kumvira twese icyarimwe ubwitange bukomeye mwomeye twese ibikomere twese birangiye tunyuzwe no mu ngamba turahamya Imana izabagororere twebwe tuzabavuga ibigwi n'abatobaje babimenye ejo tutongera gutana mu kivi twusa twize byinshi turahana itabi ku itabaro usita yarabona ubwungo uzanye urwango tumuha urwamu imbuto mwabibye y'ubumwe yeze nyinshi zibibwa hose birabimpamba mu kivi cyuje Intwararumuri ntwajuru turi inkomarume z'imena baradutoje barahamya twaratowe turatumwa twaraganujwe turanyurwa tuganuza abandi bibihame iyi mbuto yera mahorumu abo tubyara tubatami ku Rwanda bakota niteka nk'inkotanyi barutarame barwimane barwandane barushakira imbuto n'amaboko baruha ubwemi ingoma ibihumbi nikudutwaye yaduhanuye twonse abana iki gihugu bazagitamika baje ejo nta uzongera kugoma nta uzongera guhona nta uzongera konona urwanda rwacu rwemuko ndabashimenya ko wa Perezida wa Repubulika.